Reka twongeye tubaye ikaze mu kiganiro igihe spotlight cyo kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku ngingo y'ikipe y'igihugu Amavubi yamaze kwerekeza muri Madagascar aho igomba gukina imikino ibiri ya gishuti n'icyo gihugu ndetse na Botswana tariki 22 na 25 z'ukwezi kwa gatatu. Nk'ibisanzwe ndi kumwe n'abagenzi banjye Eric Tony tuguhaye ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane hoze. Ego, turi kumwe kandi na Dukuze nawe turizera rwose ameze neza. Izeneza nta kibazo. Yego, ibintu kabisa murumva ko ari amahoro turizera ko namwe aho muri hatandukanye mumeze neza cyane. Hanyuma twihuse cyane Tony Amavubi yerekeje muri Madagascar ni ekipe abantu benshi nagiye mbona bagaruka ku basigaye by'umwihariko kuri Sibomana Patrick Pappy ukina Gormahia yo muri Kenya akaba ari we mukinnyi wasigaye kongeraho ruboneka kongeraho Claude gukiraho Akayezu ukongeraho ndetse na Kanamugire Rugenza Bimana Aimable ndetse na Samuel na Simeo bose bagorira abo nabo bakaba basigaye ndumva ari abo ngabo nabo ngabo muri 13 basigaye muri 38 bari bahamagawe n'umutoza Frank Spitra birumvikana ni ikipe byo ubona ko habayemo ngo gutungurana ku ruhande rwo gusiga Patrick Sibomana mu kinyo bari bavuye hanze usanga ukinira ya Gormahia yo muri Kenya akaza gusigara aho ngaho wibaza uko byagenze kugira ngo ase gusigara ariko nge ntabwo natunguwe kubakinnyi bamwe barugarutseho bane bahamagaye bwa mbere ndavuga nka bugingo hake mu Rayon Sports kana mugirero jo Rayon Sports akayizo Jean Bosco ya Kigali ndetse na Nsengi yumva Samuel wa Gorilla FC n'abakinnyi nibona ko byari umwanya wo kugaragaza kugira ngo umutoza bagaragarize ko yabonye ko bari gukora cyane bari gukora cyane abatekereza baho umwanya kugira ngo byibuze arebe niba numwe ikipe y'ugwashobora kugaragara cyangwa kwigaragaza nta gushidikanya kuba komeje kuriya n'ubutaya kongera kwamagara none tukaza kubona none abatwara mu rutonde ashobora kwifashisha ku mikino Amavubi yabateganye haba muri cyane ndetse no muri yingi yo gushaka icyo gikombe cy'isi cya 2026 izaba muri Kamena. Ku bandi bakinnyi twavuga basigaye harimo nka ruboneka Bosco Pierre nawe n'umukina bangongiye natungwe no kubona sigara ariko muri rusange mu bakinnyi muri abakinnyi 13 bose twavuze nta bikomeye birenze byo kubona ko hari uwasigaye kuri njye ni uko mbyumva. Hanyuma duko abantu baribaza ni gute uhamagara umukinnyi hanze kuko umuntu wo hanze expectation z'abantu baba bafite bavuga ko arusha bari imbere mu gihugu niba ugiye kumwitabaza hanze ndi gutumuza nabikarangira atagiye muri liste finale ujyana n'umundi muri iyo mikino bamwe baragati ni gaspillage y'umutungo kuko yategewe indege yagize ibiki arukumuzana birangiye nabwo adakinywa akavuga se equipe y'igihugu noneho bigezeho kujya kuzana abantu hanze kuri championnat zoroshye kureba nk'iya Kenya abanyarwanda benshi barayireba n'umuntu wakurikira wanafata n'indege niyo wamare desomene zingahe hari mikino ye wabona abantu bakibaza ibi bintu byo wowe ubundi n'icyo ubitekereza uri kumwe n'abavuga gaspillage uri kumwe n'abavuga icyo kintu gisa nka test cyo kubaho ubwo hamagaye abantu utarebye utarebye urwego bari muri iyo minsi icyo umuntu wese cyo yavuga no wamwumva kubonde ntago bisanzwe ko ku bimwe bihugu byacu cyane cyane byo muri Afrika ugiye guhamagara umukinnyi ukina hanze y'igihugu no kuba utekereza ko ari ikintu arusha abandi bari imbere mu gihugu ni ibintu bisaba kwitondera bisaba gukurikiranwa bisaba kuba nyine warashyize mu mibare ukabona ko umukinnyi mukeneye kereka ageze ikibazo cy'imvune ubundi ntabwo byumvikana uburyo cyangwa ageze ubundi burwayi wenda butandukanye uburyo nyine uhamagara umukinnyi avuye hanze ngo aze nyine mu ikipe ntumujyana n'abandi ntaranye ntaje mu bakinnyi baribuze kurira indege nta ayo mafaranga yaramutanzwe ntabwo bari make kuko indege ntabwo ihenduka kuko ari byinshi ndetse byabindi bajye bavuga ngo abakinnyi bajye bategerwa kugira ngo baze bisurira amafamiye yabo bakongera bakisubirirayo ari nabo bahamagara wenda ari make nk'iziri mu Rwanda kuko reka tureke nibyo kuba wenda ngo bagiye mu gukina muri Madagascar twagiye tubibona ko rimwe na rimwe hari abakinnyi bahamagarwa wenda Rwanda rufite imikino bakataha iyo mikino ibiri
nta numwe bakinya ariko akune ngo numunyezamo buryo munyezamo ntagapfa gusimburwa umukino mu kivuga hagati wa muhamagaye yavuye hanze wenda hari match by'urwanda rugiye gukina asiyo nta nimwe akinye kwibaza yahamagariwe yaraje gukora iki iryo izo speculation cyangwa se ibyo biha byagiye bivugwa ko hari abantu bahamagarwa nyine wenda akabwira nk'abuyobozi ati mumfashe nje kuri liste ndashaka kwizera mu Rwanda ni vacances zije cyangwa se anako kadetante nange nibonanire na famiye nisubirireyo byo bijya bivugwa kandi urumva ibyo bihuwa nibihuwa yego ntaga rino biri bisufite ahantu bishingiye ariko ushobora kubyibaza kuko ntagwambira ukuntu atagiye umukinnyi hanyuma ubu niba utarabonye ko papa rusha haji ukabona ko haje rusha papi wamuhamagarira iki kuko nta numwe mushyashya muri bo papi yari ari mu ikipe y'ugeje ubundi kandi nyuma yaba akomeje gukira muri gormahi yane umutoza namukurikiranye uyu munsi sinzi ko ari bwo atekeje ko haje murusha sinzi bwo ari bwo bibonye nta kukise nyine yabara muhamagaye niba namurusha yego nta kibazo ariko sikuye muhamagaye yakubwiye ati wenda mbona haje ko naramukurikiranye muri Lyon Sport urwego ariho rururwe hejuru rwa papi ubwo bivuze ko automatically sindi buhamagare papi kuko nabonye umurusha ku mwanya bose bakina basanzwe bakina subwo ngombwo usa nkaho mwicaje subundi se bura bakina ku ruhande rumwe wavuga ko mwicaje cyangwa se wenda agatuko ngo nibisobanuro yaba Ferguson cyangwa umutoza idumukinyi yaravunikiye mu myitozo niba byaragenze gute cyo ngibyo byose nabyo ne byo twanavugaga biragoye kumenya n'icyabaye nari mubwira ubwinshi mu ikipe y'igihugu niyo mpamvu yanagiye yego akiye mu rukerera ariko ntibyo ari kubuza wenda list ya nyuma imaze kujya hanze nk'ejo saa 12 akavuga ati umutoza agiye gutangaza abakinnyi bagiye kujya muri Madagascar ni ntego ajyanye iyo atari byandi byo mu myitozo intego tujyanye ni izingi zinkurikije abakinnyi mfite nabo tuzahurira gahunda imeze gutya federasi ikabishyira hanze asobanurire ga iyo mikino Mungu munyarwanda ari nacyo wenda nari ngiye wenda kubaza tuni yo gatoya uyu mutoza umutoza iyi mikino ayikore mica abanyarwanda bayitegeye iki kuko hari umuturage uri ahantu hano runaka bavuga ati Botswana yadutsinze Madagascar yadutsinze akibaza icyo kintu ni ubwo busobanuro nubwo bwari buhari ariko se niba wenda budahari ubundi iyi mikino umutoza bakwiye yagishuti muri iki gihe muri etrefete nationale ni mikino yagakwiye gukora miki cyangwa se abantu bayitegaho iki niyo kumanuka nk'iyo competition ugiye gutsinda cyangwa se niyo gupimiraho nyina abo bakinnyi yari yizeje n'abashya ubwo aheruka kugana n'itangazamakuru ariko nta mushya wigeze asa ako kantu komojeho n'ubundi nanyi niko nanigiye kuvugana dukuzigeze kubivugaho mu kiganiro duruka gukora ku kipe y'igihugu bitandukanye n'ikipe yajyanye ngiye mbona ku kipe yajyanye zitandukanye n'intego navuga ngo afite cyangwa aheruka kutubwira kuko ibintu byose biraza guhita bigaruka kuri handi kuba ikipe y'igihugu igiye mutoza tongi kuganira n'abanyamakuru ngo asobanurire ikipe ajyanye kubera icyo yahisemo bijyanye n'ibiri imbere ni cyane n'amajonjura y'igikombe cy'isi yo gushaka icyo gikombe cy'isi bimeze gute kuko niba yajyanye umurenga afite nawe nyine ku ruhande rw'iburyo inyuma wakwibaza niba ari umukinnyi ugiye gukinizo iyo mikinine ibiri yagishuti muri uku kwezi kwa gatatu n'imikino ibiri iri imbere mu kwezi kwa gatandatu hagati kuri Botswana kuri Benin na Lesotho mu gushaka icyo gikombe cy'isi kuri ibyo wavuze by'abakinnyi bashya byashoboka ko kuri urwo ruhande rw'iburyo afite hari nowe w'Imana kina muri Leta Zunze za Amerika twigeze kubona hamagarwa agira imvune aragenda ese kuri iyi nshuro ntabwo byashoboka ko bamuhamagara ese n'abandi bakinnyi bakina hanze bari rw'amahirwe yo kugira ngo babarebe ku myanya itandukanye kuri umukuru rwo gusatirizamu yavuze ko akeneye umukinnyi uri ku rwego nk'urwancuti ariko byibuze ushobora kugira noneho gutekereza kwihuse umurushaho gato kuburyo byamufasha mu busatirizi ese icyo kibazo yakibone igisubizo muri Abedi biramahire cyangwa se muri Gitega Rutura nibyo ngibyo nanone yakabaye yagira tubonye ruboneka avuyemo nk'uko dukuzi yarabivuze kubera iki Sefu Muhire Keve hari Yorke hari Sahabu hari Muhajiri hari Jihadi aho bose bakina gute bakinana gute ni ibintu yakabaye dusobanura ese ubundi ko arabakinya meze gute ariwe ni n'ikibazo umuntu wese ashobora guhita yibaza ubundi wenda nubwo wenda imikino idasa nk'abakinnyi batatu cyangwa abane beza Amavubi nabahe mu mboni z'umutoza kwebwe twabivuga uko tubibona ariko ni ikibazo yakabaye yasobanurira abanyarwanda ko ikipe y'igihugu ni yabo nuko nguko ngiye mbyumva nuko nguko kwemeze rwose hanyuma duku igipimo cya Botswana ndetse na Madagascar ni imikino nibyo imikino y'igishuti ibikenewe
ni imikino we wavuga hute umutoza yagakwiye kujyanamo izihe ntego n'icyo abanyarwanda bashobora kwitegamo babitegure wende ibintu by'insinzi cyangwa se ni imikino yo gupima no kwirebera amatakitiki ibintu byinshi biri mu bwenge bwinshi bw'abatoza wenda rimwe na rimwe abafana biba binagoye no kubyumva oya insinzi yo ni ngombwa burya kubera iki match yose kinye biba byiza iyo utsinze uko yiri muri mode yo gutsinda biroroha kongera gutsinda buryo iri gutsinda match ihero iyo watsinze match ihero kabiraroha gutsinda match kurikira ubonyarwanda turi muri mode y'insinzi kuva kuri Afrika yepfo abanyarwanda mu mitwe yabo ni insinzi ndakubwiza ukuri nk'ubu bakwiye umusaruro mwiza muri Madagascar nubwo ari match ameko ko match ameko gahunda zayo za mbere ntago bari gutsinda abari testing aho buryo zakina nyine match za nyazo ariko ya mode yo gutsinda ihora mu mitwe y'abantu iyo nzizi yo ikomerejeho byaba byiza dukwiye umusaruro mwiza hari muri Madagascar kwari namakuru yavuga ngo n'umutoza impamvu yashaka kujya gukina bereho ku byabarabo nuko yatinyaga gutsindwa ngo abantu batangiye bamukritike kuko izi match ko buri kose tuzageraza no kuzikurikirana uvuga ati rebe ukuntu yakinye n'ubundi wenda tutangiye tumurebe mu jisho atari na competition atari na match zimeze gute rero biba byiza nawe nizere ko abakinnyi yatwaye nuko niteguye ari ukugira ngo ashaka uburyo bakikipe insinda uko turashaka n'undi amavubi ahora atsinda cyo ni cyambere n'ikindi cyakabiri ni matches ziri international zizwi na FIFA kuzitsinda biratuzamura kandi kuko tuyana tuzamuka ibintu tuyana twevita cyane cyane mu matombora yawe mu matombora ya kane mu matombora y'igikombe cyise no gutinywa uburyo bicaro bakareba nk'ejo muri Afrika y'epfo yazaga ivuga ko urwanda n'iruka gutsinda ashize imyaka rudatsinda n'igitego mwizamu ariko bari bakabona rukondo reba kuri no dukabona rose n'icyatsi tsinda watsinda yaratsinda yaratsinda ewa bavuga ati no kipe bakaza bikanagira kandi burya psychological mu mutwe niho hantu hambere umupira ukinirwa mbere yuko bijyana no kumaguru ku mutwe kumva ko iyo watinya adversaire ragutsinda gusa icyo ngicyo cyacyo kiragutsinda mbere yuko utangira no gusitera umupira byaba byiza rero twubatse icyo gitinyiro none tukagoma no muri iyo mode yo gutsinda nubwo impamvu ya mbere ino mikino yo mu kwa gatatu si turaje ishinga yo mu kwa gatanatu niyo dutekereza hanyuma nuko nguko na nekereza bimeze wenda tunyuze muri liste y'abagiye twihuse tugenda tugana no ku musozo hari Rubanguka Steve Tuyisenga Arsene Mugisha Gilbert Iraguha Haji Hakizimana Muhajiri Gitegaratire na Biramahira Bidi bubombi n'abataka harazaho abanyezamu babiri Ntwari Fiacre na Muhawe nayo Gadi akaza Umbarenga Fitina Ishimwe Christian Manzitsiri Nigena Clement Mitima Isaac Nchimimana Yunusu Niyonzima Olivier Sef akaza ndetse na Muhire Kevin ubwo Rafael yoroke byanze bikunze amahirwe menshi ashobora kuzabasangayo bakazahurira muri Madagascar we na Bizimana Jihad inshuti ino sabyiringiro rage ya Kim Sahabu na Mangwende ndetse na n'umunyezamu Maxime ukina mu gihugu cy'Ububiligi ubwo ndumva twabwira Amavubi amahirwe masa tuzatureba ibyayo ba match ya mbere ni Botswana tariki 22 ndumva ari ku wa gatanu tariki 22 ubwo akaba na tariki 25 kuzakina n'ikipe ya Madagascar niyo mikino ibiri ihari ubwo reka tuyihanga amaso turebe ikipe y'igihugu Amavubi uko azitwara hanyuma reka twe tube ducumbika yangaha tuzagaruka mu bindi biganiro bitaha tugushimire cyane dukuze akoze cyane yego ndetse na Tony turamushimiye ndetse na Nuhu uburi ku buhanga bw'ibyuma twe tuzasubire mu bindi biganiro ntiwibagirwe gukora subscribe, comment ndetse na share ndetse no kureba no ku bindi biganiro biba biri kuri YouTube channel ya IGS Sport no haba ariho ibintu byiza cyane kandi bishobora kukunogera ndetse no gusoma amakuru agezweho kandi meza yizewe akugira ku gihe kuri igihe akadomo.com. Ciao ciao.